rwose ni Kanyombya kuva mu gitondo yiriwe yikinagura we na nyina wambo. Reka nkubwe ntugira ahantu ujya rero, reka tubanze tugende turye ubone kugenda sibyo ngo tugende rwose. Ndavuga bita bye cyuma iri kote nigeze kurisiga ku ntebe bahoze bicayeho bahata ibirayi. Ubuse bashaka kugira ku kiyo kinjomba koko. Aha tugende. Hemba nkuboneye cya cyuma. Ukibonye se ko ntaho ntashaki. Ubwo washakiye ahantu hose usibye aho cyaye cyise ngisanze haruguru y'inzu. Yawa we ngize imana noneho nawe uko ndi bubivuga. Rero nyina wambuko Nyakimonyo yarakaye. Duhuriye hariya hirya ambwira ko ashonje. Mubwira ko wagize akazi kenshi utarahisha. Natangira kugira icyo abikubwiraho. Ucece kuhita umusaba imbabazi naho ubundi ntimwakiranuka. Ese mama nuko byagenze? Reka nze njye kugira vuba noneho ngire vuba. Reka nze ngire vuba noneho. Na nubu nta cyarakora. Na nubu nta cyarakora rwose none ahubwo inzara irakwica. Inde nyina wambo hakora mukora ushaka iki? Inzara irakwica none. Bamunzira nyina wambo Karame. uba muzima cyangwa mbwira ubu ngubu ni ryari? Ushaka akazi cyangwa ntugashaka? Ubu ni sangaye mage nganga turayisha nta surugira. Kwareba umbwira amafaranga usigayemo nyagugende. Ha soni